Mana yanjye, reka noze ibi byombo mabuja adasanga ntarabisoza, dore ko yahita anyirenza noneho. Sha, ukwezi kwanjye kuregereje, mabuja akampemba. Mana yanjye, niba nzasohokera he? Umva, ntabwo mazi ahantu nzasohokera pe. Sha, reka noze aya masafuriya vuba vuba, mabuja agira asange bihiye, nogeje n'ibyombo. Sha, niba uno munsi ari amenyo iki, ntabwo mbizi pe. Cyaze ndayakubye, twagira ngo ni mashyashya. Sha, ndabona akazi ka mabuja nkasoje, Imana ishimwe. Kanambuke njye kureba ibintu mu gikari uko bimeze, dukurikirane nabyo. Mana yanjye, uyu mukozi ni ukuyoza ibyombo se? Ntabwo aba yariye maha buri munsi, ndamwica. Mwenza yagiye se? None wasanga yagiye kureba ka gahungu ka hano ruguru. Mwenzangu, mwenzangu! Karame, mabuja. Biva hano mbwira ukuboza ibyombo wanjye ni ukuba. Ese nabyogeje nabi, mabuja? Reka nkubaze, uyu ibyombo birogeje wowe? Birogeje, niko nabyogeje. Amaboko yawe afite ikibazo ku ryoza? Mabuja nta kibazo afite amaboko yanjye. Adafite ikibazo, ubu ibyombo birogeje, ariko amaso yawe ntabwo areba, ntabwo areba. Ngaho ndebera, ubugari buracyarimo. Isafuriya y'ubugari iragura, mabuja, nawe nuko. Nta situruwaya naguze, ariko iyi ntabwo ari situruwaya, amazi hari ayo wishyura. Turaza kuyongera. Hano hari ikintu na kimwe wishyurwa ku buryo udagikora neza? Mabuja, urabizi nta kibazo tujya tugirana, ariko unyihanganira uno munsi isafuriya ndaza kuyoza. Urabizi n'ubugari bwawe bwagiyemo, ariko ndaza kubwoza neza buvemo. Urabizi nta kindi kibazo tujya tugirana. Ibintu by'ibyombo byitondere, birahenda wa mukobwa we. Nakwiruka nimba nyoka agukeneye, nagusubiza ukajya kurya ibijumba byo mu cyaro. Gira vuba vuba, ngaruka hanze wabishoje. Mu masaha make ndaba mbirangiye. Ngaruka byarangiye. Ubu koko mabuja njye maje no kumurambirwa, maze umunsi umwe aza mvuga neza, undi akaza atonoma. Mana yanjye, ndabona agiye kwigendera. Yewe, ibintu ntawe nzabivamo. Reka reka, nkigira iwacu kwiriye ikijumba. Ibi bintu wacu sha kiba ikijumba kimwe cy'iwacu, nkijye nuje nama umva ibintu ari amahoro pe. Ibi bintu wacu ngo ibikinga ibyombo, ngo ibiki n'ibiki gusa. Aka kazi kazarangira ryari? Njye sinzi ukwezi kwanjye kuzarangira gupfuye ngo nigenge. Reka reka, ibi bintu njye nazabivamo. Reka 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 reka, uyu mumabuja ngomba kumusezerera byange bikunde, nitahire iwacu, tujye mva nsange barumuna banjye, tujye dusangira ikijumba. Reka reka reka. Abagorozi ni beza, batubara inzoga, tubarira amata, batubarira urwagwa. Urabona se nta nubwo baba bana bakivuga gukinga hano. Ngaho ndebe, yasinze, arize inzoga yamwice. Niko cyangwa uvuye he? Aho mvuye hose se birakureba? Ubu hanyuma se ko agiye ibiryo nabibuze mwe, ariko nta mpamvu utasinda, wagiye wamaze kurya, niyo mpamvu wahaze. Hanyuma se nagiye nikoreye inkono. Hanyuma baciki bawe bari hehe? Ndabaragira se? Ntabwo baragira. Kumbwira gutyo se? Eh. Nitanguriye. Itabi? Nakagora umpaye. Usigamo itabi aha. Ndabona dore inkono bazogeje, ariko ntacyo, nanjye ibyo napfunyitse uyu munsi nzajya mbitwara mu mufuka sha. None Nzajya mbireba mu mufuka. ndabona Nzajya mbireba mu mufuka. washaje. Njyewe ntabwo iyo nzara yanyu yo mu rugo njye ntazayikira muzehe kwiza ntacyo ha. Ako nakumara. Uretse mwari imiceri, inkono mwazogeje wowe na bashiki bawe na mama wawe ndatanze mwazogeje. Njye muzehe kwiza nzatunga n'icyaha, niyo mpamvu uzajya kunywera kwa buke ngende. Rata. Nanjye Muzehe. nagerayo Muzehe, ngaha imyumbati. ngenda Aha. kugenda. Uretse kugira ngo Ariko wa musaza, uri igisambo. Ubundi saa sita z'ijoro uraryama, saa sita z'ijoro ukabyuka ugakora mu nkono, na bwacya mu gitondo najya kureba nk'akarayi naraje mu nkono nkakabura wakariye. Njye muzehe kwizi rero. Kurya umwumbati nkureba wanyibye. Njye muzehe kwizi ndabahahiye, ndababyara, ndabatunga, none musigaye muteka mukajya mwenyine. Ije bibaye byiza nasubira mu nda ya mama. Ajya buriya. Ubu se Buretse gatoya, niko bari namwe nsangu mwage mwebwe mwariye inkono yose y'ibigeze no hasi. Nta kibazo. Oya, uku ni ukubyarwa n'umubyeyi udashobotse, ugira inda kubi. Reba nk'ukuntu uri kurya umwumbati wanyimye, nta no kunyumvisha. Basi nakufite. Aha ntabwo ibyo mwariye wenda mwenza wasanga umwana wanjye. Ashyira basi. Uretse gatoya wariye, niwe muntu wavuye mu rugo nyuma usiga ukomye n'isafuriya. Ndashaka kumenya Nje. Ahubwo nyoko isaha ari buzire muri buze kunsobanurira ahantu ejo nahashye ibiro 2 by'umuceri, Nje impamvu ibiro 3 by'ibirayi, ejo bundi nahashye ikiro cy'inyama. Ibyo mwereke kungaburira ryari mu rugo? Jewe mba nshonje, isafuriya ngomba kujya nyiharura ahubwo. Buretse gato, ni ibiki? Bakumwumbati, noneho tujyane kwa Bukengera. Hanyuma se umuntu wariye umuceri n'inyama, ifiriti n'ibiki byose, ajya imyumbati, eh? Ako muze, wajya ureka kuba kasamutwe. Wowe zana umwumbati cyangwa se tubyihorere. Ntacyo, kugira ngo uhimba n'icyo yabyaye. Ngaho ndebere, ubu se ibi ni ibiki? Reba, umva rero kabiri. Ibisi. Ibyawe ndabirambiwe. Ngaho genda, isaha ndi butahe wagwa mu nzira, wagwa ku gasozi. Oh, Nje ntabwo. Genda. Hoshi. Nimugoroba ndakwicira mu Mva inyuma. rugo, ndakwica. Mva inyuma. Niza nawe hasi ndagukubita ivide mu ngo. Genda, mva inyuma. Oui. Umeze ute mukobwa? Amakuru yawe? Ni meza. Mama nawe ntutasigaye. Nari ngiye kureba akazi hariya hirya, ibintu byaranshobeye, ubukene bundi habi. Ntangane nyine, ibintu by'iki gihe niko bimeze. Umva, ngewe ubukene bundi habi, none nk'urubyaro rwanjye, abana basigaye babwirirwa bakaburara. Nanjye uko undeba urabona inda yafatanye n'umugongo, ntago nkigira inda, kandi urabizi ukuntu mbere nari mbyibushye. Maze kunanuka cyane pe. Ngewe nyine kunanuka ni imirire mibi, urebye no kubona ikijumba ni ibibazo. Yego. Hey. Ubwo rero nanjye nangiye hariya hirya guhaha. Yewe, mu bintu bisanzwe nanjye ngiye kureba ko nabona amaramuka aho hirya, dore hari umusaza aho hirya wanyemereye akazi. Ngiye kureba ko namutwara ibishingwe nkaramuka. Ese ugira ngo ndacyari gakwandi wa wundi wari uri? Reka da, ibintu byahinduye isura. Ntabwo ugiye muri banki baraza bateza ibyanjye, ubundi nsigariye hasi nk'amabi. Nose muri make ubundi byagenze gute? Muri make ngewe naracuruzaga, urabizi, kubera nyine ntabwo umuntu yakoresha amafaranga ye ngo atere imbere. Nagiye muri banki ngira ngo nshake amafaranga ntere imbere, nzabone uburyo ndebe ko nabona uburyo nishyura banki. Birangije nigira mu ndaya, amafaranga zirayatwara. Kugeza ubu ngubu baraje bateza ibyanjye. Muri make ubu ngiye gushaka umukire hariya hirya ntiye amayinite, mu kanya ndamuhamagara mbwa yuko hari udushinge turi mu rugo, ngiye kuturandeka abana banjye baramuka. Rega nanjye ndi kureba ko nasama amagara. None se nta telefone ukigira? Reka da, telefone nyikweye ko ibintu byayoberanye, wowe kabyara. Nari ngiye kukohereza 1000, none ndebera nta na telefone ufite. Hari umucuruzi twegeranye, reka nkwe ko duyashyiraho rwose, waba n'ijana ryawe rifite akamaro imbere yawe. Oya, nta kibazo, mbwira. 442 4395, amazina urabonaho Samweli. Nshuti Samweli. Yego. Sawa. Rero nanjye reka nkomeze utwo ndaduheraho, ningera mu rugo dore ibintu byarakaze, reka manza njye no gutwara udushinge. Sawa, dore yagiye. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Sawa, urakoze. Sawa sawa. Ikibazo se sinsanga n'ubundi cya kigoryi, inzoga zamwishe no kugenda byamunaniye. Yampaye nka Tereza, ibi ni iki? Usi kabiriti, aha do, dore za nzoga yanyweye urambonera. Do umuntu agera iruhande rugo, baba baba, ubu se yunywa nkeyara ko wari ugeze mu rugo. Niyo unakomanga nibura ukinjira mu nzu, nayo ndebera aho zakugaritse. Aha umva umugona afite, arimo aragona wagira ngo aheruka kuryama umwaka ushize. Ubu se babashitsi babo bagukingurira, bakinguye we? Kabiri kabiri, amaye nka Tereza binikira kabiri. Aha si umuntu uvamo n'inkweto ntiyumve. Kabiriti, aha Kabiriti rero imyenda bayijyanye, bayiciye, yambaye ubushwambagara. Aha mwagiye mwe ibyo mushoboye ni ukubabona gusa. Nawe wakabyutse ngo ufate ijerekani ujya kuri nayikondo, ujya kuzamurayo utuzi, ahubwo ni ukwirirwa gusa mwiruka ngo nyemuzehe ku izina iryo uzakora ibintu byose. Ese muratiganda ibiki noneho ra? Muranunga ibiki? Muranunga ibiki? Birakureba. Reka nigende sawa, uri bubyukire, urabyuka ujye kuryama cyangwa urorere, n'ubundi sinazisangiye nawe. Ubu wakabyutse mu gitondo ukabanza ugakaraba, wamara gukaraba ukabwira nyoko ati reka njye kuri nayikondo nzamukane utuzi, hanyuma noneho turebe icyo dukora. None ndebe reka mpe kugufurika aka gashati ngo ndebe kabaye uburere. Ariko se Amashati, ipantaro, byose yambaye ubusa. Yemwe. Nanjye ngo narabyaye muzehe ku isi. Yewe, ubu nari nzi ko muzancajisha, none dore uko mwahingutse na bashiki bawe nabo mba nababuze. Ubu nyoko ari hehe? Wasanga ari mu rugo wenyine, yagiye kuri nayikondo kuvoma. Aha reka nigendere njye kureba ko wenda mwenzangu yafashe injerekani akajya no nepfiriye akajya kuri nayikondo kuzana utuzi. Ngaho ryamaho, nubyuka urataha sawa, ushakira utahe. Aha reka nigendere njye kureba mama mwenzangu, wenda wasanga mwenzangu bamutumye utuzumba mu gishanga, akava akajya no kuzamura amazi yapfiriye, akajya muri nayikondo akajya kuzana amazi mu njerekani. Nzaba ndeba. Ariko Mana, naragowe nanjye. Mva nanjye ngo Imana yarandemye, mvuye gushaka akazi ndakabura, ariko nibutse ko ari umukobwa wampaye udukino. Ariko Imana iranankunda nubwo ntangiye kuyiga. Mana yanjye, iyo ni indera si Kabiriti. Me kabiri niko yewe yewe. Ameze nk'uwapfuye. Aha nari nibagirwa, nibutse yuko nta kintu mfite mu rugo. Aka gatelefone reka nkakenyereho, kankugiriye ibambe ngugeze iwanjye. Ye kabiri, haguruka sha, haguruka. Ese ukuntu yabaye nk'uwapfuye? Nyagasani, ka kumugezi wabo ubwo mbona bigoye.